Igihe warose wenda uri kwiruka wambaye ubusa, igihe warose uri kwiruka wambaye ubusa rero, ndagira ngo nkubwire yuko ibi ngibi bishatse kuvuga yuko mu nshuti zawe cyangwa mu nshuti zanyu, inshuti waba ufite, uzamenye yuko harimo uri kukugambanira. Mu nshuti zawe haba harimo umugambanyi kandi ari wowe agambanira. Igihe warose rero uri kwirukanka kandi mu by'ukuri nta kintu wambaye, uzamenye yuko ubwo nyine mu nshuti zawe harimo umugambanyi, uzarye uri menge, niko nakubwira. Muri make n'ubundi hari igihe usanga warose zino nzozi n'ubundi zo kwirukanka wambaye ubusa, ariko mu by'ukuri ukazirota n'ubundi nta cyizere wari ufitiye inshuti zimwe na zimwe mu nshuti zawe, nta cyizere wari ubafitiye. Bityo rero n'ubundi ukaba uba usabwa kurya uri menge, cyangwa se ukaba uba usabwa kuba maso, cyangwa se nyine gukomeza gukanura mu nshuti zawe, ukamenya yuko harimo ishobora kukugira cyangwa se ikaba yagutenguha.